Cafe Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Cafe Energy yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byawe. Cafe Energy. Kiza kuri mwese mwakomeje guhitamo kumva Energy Radio, radio y'ikitegererezo, radio irimo kumvira ku 88.8 n'ibice 8 FM, 90 n'ibice 3 ndetse no kujana na 7 n'ibice 3. Ruswa n'abari mu kutwumvira kuri www.energy.rw, baba bari mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Mwese reka mbifurize gukomeza kugira igitondo kiza. Ikiganiro Cafe Energy, ikiganiro kiba kira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa bakoze bikadufasha guhamya intego z'icyerekezo ku mirimo yacu cyangwa se mu mibereho yacu, kuko akenshi tuba tugomba kubaho kugira ngo tugerageze gushaka ikindi kintu twamarira isi cyangwa se tuyibemo tugamije kuyigira nziza kuruta uko twayisanze, bigikajyana natwe no kwiteza imbere. Muri uko gushaka kwiteza imbere rero, hari igihe bigusaba cyangwa se wisanga sindavuga gutarya wisanga ukeneye abandi. Abanyarwanda bavuga ngo nta mugabo umwe cyangwa se kuvura kubwira ngo urya rumwe arya bihora. Ibyo byose hari imigani myinshi cyangwa se amagambo, imvugo nyinshi zikunda gukoreshwa, zishobora gukoreshwa zigaragaza ko gufatanya n'abandi ari ingenzi mu byo waba ukora byose. Yango bafatanyije bagera kuri byinshi birenze ibyawe guturuka ku mbaraga z'umuntu umwe, bityo bikaba ingenzi cyane kugira ubufatanye ku bashaka kugera ku ntsinzi. Ujye ubona nk'abantu bari mu gakoperative, ibyo twita ngo ni kopera. Ujye ubona abantu bahinga bari nko mu ishyirahamwe, bari mu guhingira hamwe, cyangwa se abantu bahinga ari benshi mu muryango, ugasanga umuryango wagutse. Usanga ujya kubona ukabona umurimo wabo wabagombaga guhinda nk'umuntu umwe yawuhinga nka gatanu, uwo munsi barawutahanye kubera ko ni benshi nyine bari gukorera hamwe, cyangwa se ishyirahamwe ryabo ni benshi bari kujya ibihe bamwe. Yes, ibyo ngibyo byo gufatanyiriza hamwe bishobora gutuma mugera ku ntsinzi cyangwa se mugera ku cyo mwifuzaga kugeraho mu buryo bworoshye. Wenda aho ukorera hakunze kugaragara ubwumvikane buke bitewe n'ibyo mukora, basi ariko wenda mukeneye kubera ko rimwe na rimwe mukeneye guhurira hamwe ku bakiriya, hari ibintu muhuriramo bijyanye no guhiganwa cyangwa se kurushanwa. Birumvikana nk'abantu wenda bacuruza inyanya, nimba ari benshi abaguzi n'abari bake cyangwa se n'abari benshi, muba mugomba kubacuranwa cyangwa se kubatanguranwa kugira ngo za nyanya buri wese zitaza kumupfiraho. Aha ni musanga nta n'ubugome wundi burimo, abona kuvuga ngo izi nyanya ko zigiye gupfa ni gute ndi bubona abakiriya,
biranshimisha cyane iyo ngeze nk'ahantu giye guhaha kwa kuno giye nko guhaha ari kimwe gishimisha giye gikunda kumbaho ngenda bikunda cyane haruko nugiye guhaha wagira ku mucuruzi ukamuruti ndashaka ibi ngibi ariko nibindi ndashaka nibi ngibi nabyo ndabishaka noneho ukumva rakubwiye ngo iki kintu uri gushaka reka nkikuzane hariya cyangwa se ngo tugende hariya nkiguhereze iyo hageze usanga ari ku yindi seta y'undi muntu ukabona ni habikuye wenda warugiye nko kugura nk'indagara usanze we afite izumunyu undi ntagari izumunyu ayikoze ngo izi ah urashaka sita izumunyu evo nje kwereka hano zi nazo akagenda akagupimira akaguhereza ukamwishyura kandi umaze kubibona neza ko ahantu ari ku iseta y'undi muntu ese utekereza iki kuri uwo mucuruzi uretse nibyo kandi uzarebe hari n'igihe cyo gupima kuko avuye nkaha ngagiye gupimisha ku munzani hehese agaca ku bantu nka batanu bafite umunzani akajya gupimisha ku wundi munzani ikigaragara cyo nuko haba hari ishyira hamwe cyangwa se hari ubumwe ubufatanye buri hagati yabo bacuruzi kandi akaba yizeye ko nubwo naba mpari cyangwa ntahari ni uriye mugenzi wanjye nabo n'umuguzi ufite ikintu adafite aramunzanira nawe nabo n'ikintu adafite mfite aramuzana turabahererekanya bityo rero inkuru tugiye kugarukaho uyu munsi ni inkuru mpamo yabayeho ku bantu babiri bagize ubushuti bikarangira bakundanye bagashyigikirana kugeza ku iherezo ryabo bagasangira umwanda bakanyura mu nzira z'amahwa bakanyura muri byinshi bitandukanye nyamuneka ibintu turimo kuvugaho byo gufatanya gufatanyizamo n'abandi ntabwo ari ibintu bishoborwa na bose ariko abazi icyo bashaka barashyigikirana muri byose kugira ubushuti bufatika mu bigendanye n'ibyo mukora nimba muri abahinzi mukamenya ibyo biteganya ngo ni ukujya mu guhana imibyizi ese biracyabaho kugira ubushuti bufatika bishobora gutuma wenda ujya guha umubyizi mugenzi wawe nawe ejo wenda akazagaruka kugira ubushuti bufatika butuma wenda uri mu gihe warwaye kandi usanga ufite ibicuruzwa ku isoko mu isoko ry'ibiribwa bishobora no kwangirika ukaba wabwira mugenzi wawe ati twara aka gafunguzo uze kunshururizaho bishoboka kugira ubushuti ku buryo aho ukora ku kazi niba uri umwarimu cyangwa uri umuganga ushobora kubwira mugenzi wawe uti nyamuneka ubwo utaratangira kujya mu kazi neza bundebere ibi ngibi ndaje nyamuneka mpereza kariya jya kunzanira kariya cyangwa se wimpagarariyeho hari utuntu ngiye gufata hano ku muhanda ndagaruka mbese ugasanga ni igikorwa nakwita ko ari nk'icy'ubutwari ku mpande z'abantu babiri yitwa Bonnie Elizabeth Parker ndetse na Clyde Barrow aba ni abanyamerika bakaba barahoze ari abagizi ba nabi ariko banikundanira bazengurutse amerika yo hagati bari mu dutsiko duhungabanya umutekano bazwiho ubujura bwo muri banki bazwiho kwiba amaduka bazwiho kwibaza sitasiyo za esanse n'ibindi bikorwa bidashimishije ubwo byageze hagati y'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itatu na rimwe ndetse n'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itatu na kane abagabo aba bantu uko ari babiri yaba Bonnie Elizabeth ndetse na Clyde Barrow bashyirwa ku rutonde rw'abantu bitwa ko ari abanzi rusange b'igihugu urugendo rwabo rw'ibikorwa bibi bishe abapolisi bagera ku icyenda bigize kugira nabi abasivili bagera kuri bane cyaje kurangira nuko iherezo ryabo naryo ryaje kurangira bishwe muri gicurasi mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itatu na kane ubwo bari bari mu gico n'abapolisi batezwe igico n'abapolisi muri leta ya Louisiana ariko ntabwo tugaruke kuri ibyo ngibyo Bonnie Elizabeth yavutse hari mu gihumbi kimwe magana cyenda na cumi avukira Iowa muri leta ya Texas ni umwana wa kabiri mu bana batatu papa witwa Charles Robert Parker yari umubumbyi w'amatafari yapfuye igihe Bonnie yari afite imyaka ine nyuma yapfakaye nyine nyina yitwaga Emma Cruz Parker
akimara gupfa Kalisa mukira muri uwo n'umuryango we yese mukira mu rugo rw'ababyeyi be bari batuye i Cement ku nkengero z'inganda z'uburengerazuba bw'umujyi wa Dallas muri leta ya Texas aho yakoraga umwuga w'ubudozi. Uyu Bonnie amaze kuba mukuru yanditse igisigo harimo icyo yise inkuru yo kwiyahura Sal. Inkuru yo kwiyahura kwasa cyangwa se the story of suicide Sal. Azana kwandika n'ikindi gisigo yise the Troyer's End bakunze kwita inkuru ya Bonnie na Clyde. Umwaka wa kabiri w'amashuri yisumbuye paka yahuye na Roy Thompson abangaba ngo barakundanye bigira ubwo bareka ishuri barashakana. Bati turakundana pereka twigendere ibyo kwiga tubireke. Baje gushyingira mu 1926 bari hari hasigaye iminsi 6 gusa ngo bombi buzuze imyaka 16. Yahabwaga iminsi 6 kugira ngo uyu Bonnie abashe kuzuza imyaka 16 kuko yashyingiwe afite imyaka 15. Ishyingiranwa ryabo ryaranzwe no kuba adahari kenshi kandi adakurikiza amategeko. Byabaye rero basa nk'abatandukana ariko ntibatandukana mu buryo bw'amategeko ariko ntibongera guhura cyangwa se ngo kubana. Icyakora inzira zabo zombi ntabwo zongeye guhura ahubwo muri Mutarama 1929 nyuma y'ubukwe bwabo paka yasubiye kwibera kwa nyina maze akora akazi ko kwakira abantu muri restaurant i Dallas. Muri 1932 yinjiye mu ishami rya Dallas Sheriff rishinzwe umutekano hanyuma amaherezo aba umunyamuryango wa Porsche. Paka rero yarangwaga no kuba yaranditse ikayi yari yarabitse neza ikayi yaranditsemo ibintu byose bidasanzwe byamubayeho mu buzima bwe kuva mu ntangiriro kugeza muri 1929 ubwo yari afite imyaka 18 aho yanditse ku bwigunge bwe ubuzima yabayeho kutihangana ubuzima bwe mbese ibintu byose byamubayeho yari yarabyanditse. Hanyuma rero reka tugaruke kuri mugenzi witwa Clyde Barrow. Uyu we yavutse mu 1909 avukira mu muryango w'abahinzi bakennye mu ntara ya Ellis muri leta ya Texas mu majyepfo y'iburasirazuba bwa Dallas. Yari umwana wa gatatu mu bana barindwi bari barabyaye papa witwaga Henry Bazil Barrow mama witwaga Camille Talita Walker. Uyu muryango w'umukino ugaragura Dallas mu ntangiriro z'igihumbi 1920 kikaba kimwe mu bigize uburyo bwo kwimuka bava mu cyaro bajya mu mujyi aho benshi mu batuye mu cyaro bashaka kwimukira ngo bigire mu mujyi bajya gushaka ubuzima. Barrows cyangwa se umuryango wa Barrows bamaze kwimuka amezi ya mbere bimukiye muri West Dallas aho babaga munsi y'imodoka nta bushobozi bari bafite nta mafaranga bari bafite ahagije yo kuba wenda bagura ihema cyangwa se bagira inzu yo kubamo ahubwo bahisemo kujya bibera munsi y'imodoka ubuzima ntabwo bwari bworoshye. Barrow yatawe muri yombi bwa mbere mu mpera z'1926 afite imyaka 17 nyuma yo kwiruka ubwo abapolisi bamusangaga kubera imodoka yakodeshaga yananiwe gutaha arukuri kwa kundi kodesha imodoka ukanga kuyisubiza hakiri kare hanyuma rero abapolisi bagatangira gusa nk'abakwiruka ngo kugira ngo baze kuyigufatana. Ifata ry'iryo rya kabiri yari kumwe na murumuna witwa Buck Barrow nyuma gato yo gutunga inkoko zibwe baguze inkoko z'ijorano. Barrow yari afite akazi kemewe mu 1929 kugeza 27 kugeza 29 kandi ntabwo yamenye yigize yiba ntabwo yari umujura ntabwo yakundaga kwiba ibitandukanye nk'amaduka ntabwo yibaga imodoka ese yari umuntu usanzwe. Uyu Barrow yari umuntu usanzwe mu buzima nk'uko nawe waba wifitiye akazi kawe mu buryo busanzwe.
yaje guhura na Parker yahuye na Parker w'imyaka 19 abikesheje inshuti magara hari mu gihe cy'1930 na 33 nibwo bahuye kuva umusiro baramatana igihe kinini cy'ibyumweru byakurikiyeho rwose urukundo rwabo rwahagaritswe igihe Balo yafatwaga agahamwa n'icyaha cyo kwiba imodoka uyu witwa Clyde Balo yoherejwe muri gereza ya Eastham muri mata igihe cy'1930 yari afite imyaka 21 cyakora yahise acika gereza nyuma gato yo gufungwa akoresheje intwaro yongeye gufatwa nyuma gato asubizwa muri gereza mbese ubuzima bwabo cyangwa se ubuzima bwe bwari muri gereza byanga byakunda Balo yakorewe ihohoterwa rishingiye ku gitsina inshuro nyinshi yari muri gereza ibyo ngo ukunguko yakoreshejwe ihohoterwa rishingiye ku gitsina ni kimwe ngo mu byamuteye kumva yanze ubuzima noneho uburyo yashakaga no gufata icyuma akamenera akakijomba mu gahanga ke uko guhohoterwa rero yaje gufata icyuma cy'icyuma nyine yatekereza ko yakijumba mu gahanga agapfa arabihindura akerekeza ku wundi mugorwa wari usanzwe aho ngaho aramwica inkuru nyinshi zisobanura ihura rya mbere rya Parker ndetse na Balo abizere cyane bavuga ko bahuye tariki ya 5 Mutarama hari mu gihe cy'1930 mu rugo rw'inshuti ya Balo Clarence Carey ku muhanda urugo rwa Balo ni inshuti yitwaga Clarence Carey ku muhanda wa Iber 105 mu gace ka West Dallas iki gihe bombi barafite imyaka 20 aho Parker yari afite imyaka naho Parker yari afite imyaka 19 Balo yari afite 20 Parker afite 19 Balo na Parker bishwe barashwe ku tariki ya 23 Gicurasi mu gihe cy'1934 ku muhanda wo mu cyaro cya Paroisse ya Bienville ni muri leta ya Louisiana iyi nkuru tugarutseho uburyo bw'inshamake ndetse duhenda tuzanagera ko mu biganiro byacu by'ubutaha gusa isomo rikomeye tugomba gukura muri iyi nkuru ni iyi ngiyi inshuti mufatanya mu byo mukora byose mukarwanirira hamwe umwe yifuriza undi iterambere kugeza ku iherezo ya nshuti ishobora kuba ari umufasha wawe cyangwa se indi nshuti mukora ku kazi ya nshuti muhurira mu mirimo wenda ni nshuti muhurira gusenga ni nshuti muhurira mu bucuruzi ni nshuti wenda twakoresheje urugero rwa Bonnie na Clyde abangaba ubushuti bwabo bwari bwo gushyigikirana kugeza ubwo buri wese ashobora kumva yapfira undi abibeshya ko akazi uri gukora uyu munsi bigendanye n'umwanya uriho ukumva ko ugezeho nta mufatanyije rwose ukumva ko nta n'ikintu ushaka gufatanya n'undi muntu uraho ngaho gusa nta kazi gashoborwa n'umuntu umwe bura niba ufite inshingano zo kuyobora abandi ndagira nkubwire ko utafatanyije nabo mu kugena uburyo muyoborwa neza cyangwa se muyoborana neza ntihajyeho amabwiriza yo kumenya ngo ngo niba utanga raporo kuri iki gihe cyangwa se kuri izi saha ako kazi ntiwagashobora ni byiza gushaka inshuti cyangwa se umuntu wakumva wakwifatanya nawe mu guharanira ibyaguteza imbere mwembi wagira mu bibazo mugafatanya gushaka ibisubizo nawe yabigira bikaba uko nguko naguhaye urugero rw'umucuruzi uri mu isoko
kwa kundi jo gucuruza mu byukuri abakeneye amafaranga ariko hari mugenzi we ukeneye amafaranga cyangwa se nabagenzi bakeneye amafaranga rimwe na rimwe ushobora kuvukamo ugushyamira nakwera ko wenda ufite inyanya nziza urakaba afite zitari nziza cyane abashyiriye bakaba bari kuza ku bwinshi bagani wawe kubera ko wenda afite imiteja ikiri mishyashya ukaba yawe yarimaze gutangira guhongwa kubera ko wenda ufite umurima mwiza urimo guhinga munda kaba hinga kwibuka umva ko icyo gihe muri abahinzi batandukanye cyangwa se kubera gucuruza akabutike muri karitsiye na mugenzi wawe akaba gafite hirya ya gatoya ariko kabutangira tubwo wewe njye umunyu washiriyeho basi umuntu uje buza kunsaba umunyu ndamurangira hariya ariko ushaka kugira umutima mwuka mu bitugo umunyu njye washize umuntu wese urubuze ndamubwira ko imyunyu yabuze umunyu yarabuze ajye gusaba ubwo ejo azagaruka nawe uranguye ni byiza gushaka inshuti ndetse ya nshuti ubone muzafatanya ugufatanya kwanyu kugaharanira iterambere rya mwembi wagira mu bibazo mugafatanya kubishakira igisubizo nawe yabigira bikabuko ni ingenzi cyane kubyagufasha kugera kuko byagufasha kugera ku ntego zawe kandi nawe adasigaye gusa ikibazo ni ese biroroshye kumubona cyangwa se biratworoheye kumushaka niba umaze gutekereza ukumva ko ukeneye kugira umuntu koko umufatanya muri byose humura uzamubona kubera ko ikizabahuza kizaza icyo wabukora cyose ukeneye ukuba hafi ukeneye umuntu ufite ibyo muhuriyeho ukeneye umuntu ushobora kurwara akakubwira ngo uze kunkorera ibi ngibi kandi akabikora ukeneye umuntu nawe azarwara cyangwa se azagira ikindi kibazo ukaba ukahaba kubwe nyamuneka buriya nta mugabo umwe yego ushobora kuba uri kirangirire ufite imbaraga warakoze warize ugira amashuri menshi cyane ntacyo utagezeho ariko ndagira ngo ubwire ko hari cyo utagezeho kubera ko byakugora ko waba ufite inka mu rugo ufite n'imodoka ufite n'abana agomba kujya ku ishuri ufite byose ubifite hanyuma byose uze kubyikorera niyo mpamvu ukeneye umuntu wo kukuba hafi uwo muntu ashobora no kuba ari umukozi wo mu rugo umukozi ugukorera mu rugo buriya ni umuntu wo kukuba hafi kubera ko niwe ugomba kumenya ngo ese boss araza kurya saa sita kugira ngo ntamukereza ariko mbikore tekereza rero uramutse ufite udafite uwo muntu ushaka kugutekereza ngo akore ibintu kubera ko agutekerejeho akabikora ku bwitegeko ntabikore kuko agutekerejeho iterambere ryakugora kubera ko niwe warigeraho urimo kuvunika kabiri nyamara akagombye gushaka umuntu uko byagenda kose ukeneye umuntu kuba hafi kandi umuntu ufite icyo muhuriyeho nitwa Nkindi Patrick reka tuzasubire mu kiganiro Cafe Nije ku munsi w'ejo naho ubutaha muhaye muronke bye Café, énergie.